Ndiho igice cya 21. Nyiramana ahise aturikararira byeruye kandi asakuza. Abari aho bose batunguwe n'amagambo avuye mu kanwa ka Fred, kuko ntabwo bamukekeraga ko yavuga ikintu nk'icyo gishengura umutima w'umubyeyi we. Nyiramana yakomeje kurira, nuko Gasana ahita aza yihuta afata ukuboko Fred. Fred yahise ahindukira aramureba, nuko Gasana ava mu rushyi rwiza rukubita Fred. Gasana n'agahinda kenshi yahise abwira Fred ati, "Nagutoje urukundo, ngutoza kubabarira, ariko sinigeze ngutoza gukina n'amarangamutima y'umuntu ugufitiye urukundo rwinshi. Uyu wirengagiza ni umubyeyi wawe. Ni mama wawe agutwise amezi 9. Arakonsa, ndetse aguha n'ishusho tukubonamo ubu ngubu. Amateka yarabatanyije, ariko ntabwo bivuze ko isano mufitanye y'amaraso yavuyeho. Ntabwo wari ukwiye kumubabaza bigeze hano Fred. Yego yarakosheje kandi arabisabira imbabazi. Yagiye kure yawe, ariko ntabwo bivuze ko umutima n'ibitekerezo bye bitagutekerezaga buri munsi. Aho kugira ngo umubwire gutya, wari kumubwira ko bizagufata igihe ngo umubabarire. Urantunguye kandi urambabaje." Gasana kubera uburakari yabasize mu ruganiriro yigira mu cyumba. Nyiramana yakomeje kurira, nuko umugabo we aramwegera atangira kumuhumuriza. Hashize umwanya Nyiramana ahita abwira umugabo we ati, "Nsindangiza tugende tuve hano. Ahari ko kubanza uyu mwana atari amaraso ya kubaho na Nyiramana." Umugabo we yahise amufata, nuko aramuhagurutsa baragenda. Gusa batari bagera ku muryango, ahita ahindukira areba Fred n'umuryango wa Gasana, nuko arababwira ati, "Mwana wa, umbabarire kuko nabaye umubyeyi gito. Ariko icyo nakubwira ni uko ibitekerezo n'umutima wanjye byahoraga bikunyishyuza. Mu by'ukuri natewe ipfunwe no kubona ungana gutya. Warahamije wa mugani uvuga ngo imfura ingana na se. Nkikubona nabonye kubaho umugabo wahoze mu mutima wanjye kuva namumenye. Ndashimira umuryango wa Gasana wagusayuye ukongera gutuma wizera ijambo ry'ukuriho. Mumbabarire mwese ko nje amazi yararenze inkombe. Nje umwana wanjye atakinkeneye. Nje icyo nagahaye umwana nk'umubyeyi ntacyo kikimaze. Ikindi mumbabarire kuko nabiciye ibirori byanyu. Mugira amahoro kandi ndagukunda Fred mwana wanjye." Nyiramana yarasohotse, gusa bari aho bose basigarana amarira. Fred yari yabaye nk'ikinya, kuko iby'umubyeyi we yamubwiye byose nta kintu na gito byerekanye ko bimukozeho. Yahise ajya mu cyumba, nuko abari mu ruganiriro basigara bumiwe. Miriam yahise abwira mama we na Cedric ati, "Ariko si nyuma y'imyaka ingana gutya iki nicyo kintu Fred abonye akwiye kubwira umubyeyi we?" Cedric yahise amusubiza ati, "By'umuvandimwe yakabije pe. Ubanza hari nanjye utarigeze kumenya mama na data, ndamutse mbabonye sinabatera utwatsi muri buno buryo." Mama Miriam yahise avuga ati, "Ese Cedric, Fred mukiba ku muhanda ababyeyi we yabavugagaho iki?" Cedric yahise atangira kuvuga ati, "Yari umwana uhora ukumbuye ababyeyi be kandi akumva afite inzozi zo kuzabona nyina wari ukiri muzima. Gusa ntabwo twamurenganya, kuko ubuzima twabayemo bwatuma wihakana n'undi wese wakita ko ari umuryango wawe. Fred akeneye igihe. Ntabwo mukwiye gutangazwa n'ibyo avuze nubwo bitari bikwiye, kuko nanjye hari ubwo nicara ngasubiza amaso inyuma nkibuka ukuntu naburaye amajorane ntunzwe n'amazi y'ibiziba ndetse n'ibiryo nkuye mu kimoteri nkumva nanze umuntu wese. Abana baba ku mihanda bagera igihe bakanga ikiremwa muntu, kuko ntabwo baba biyumvisha ukuntu warya ugasigaza kandi b'inzara iri kubatema amara. Rero Fred akeneye igihe." Nyumva akadomo rwa. Uri ikiri mu bitekerezo bye ni ukwibaza ati, "Ese ko nariye umwanda kandi mama ari kubaho neza, ubu ndamugarura mu buzima bwanjye ngo bitange iki? Kandi nta kintu akimariye." Cedric amaze kubabwira atyo, nuko mama Miriam aravuga ati, "Ibyo uvuze ni byo mwana wa. Fred mumuhe igihe abanze yitekerezeho kandi atekereze no ku mubyeyi we. Icyo nzi ni uko urukundo rw'umwana n'umubyeyi ari ryo pfundo ritahamburwa n'ikintu icyo ari cyo cyose." Cedric yahise asanga Fred mu cyumba, nuko na mama Miriam asanga umugabo. Miriam nawe yakomeje kwicara, ibitekerezo bimujyana kure. Uwo Fred yari ari kubabariza umutima
yari umukoresha we, kandi wari wanze gutanga imbabazi yari umukunzi we. Noneho n'uwatewe ikimwaro yari papa we. Yibazaga ibiri kuba muri ako kanya bikamuyobera, kandi akishinja amakosa yo kuba nyirabayazana. Miriam yaratekerezaga ati, ahari ibi byari bikwiye kuzaba mu bundi buryo butari buna. Nijye wabyishe nemera ko umukoresha wanjye aza muri bino birori. Ahari Fred ntabwo yari yiteguye kubona umubyeyi we. Mana mbabarire guteza iri sanganya. Ubwo Gasana aricaye ku gitanda, ntabwo yari ari kwiyumvisha ukuntu Fred yitwaye kuriya. Umugore we yaraje atangira kumuturisha aramubwira ati, mugabo mwiza tuza, reka Fred tumuhe igihe buriya araza kumenya igikwiye. Gasana yahise amusubizanya uburakari bwinshi ati, ariko igikwiye mu buhe buryo wa mugore we? Uyu mwana namureze nk'aho ari uwanjye, byose nabikoraga nshimira ababyeyi b'ineza batugiriye, none uburyo yigaragaje bisa nk'aho nta burere namuhaye. Ni gute abwira nyina ngo ntabwo amuzi, kandi ngo ni impfubyi, kandi yarazi neza ko umubyeyi wariho? Ubwo se nibaba barabonanye kera, suko yambujije guhamagara nimero zari zatanzwe kuri radio? Umva mama Miri nkubwire, njyewe namaze gufata umwanzuro kandi ntumpagarike. N'ubundi Fred amaze kuba umusore wakwibeshaho, ntabwo nakomeza kubana nawe mu gihe adashaka guha umubyeyi w'imbabazi. Erega mama we suko yamwangaga. Kuva Fred akiri muto, nyiramana yakomezaga kumushakisha. Gasana yahise ahaguruka n'umujinya mwinshi agana aho ba Fred barara, gusa umugore we yari ari kumwiruka inyuma mubuza. Yahise afungura umuryango w'icyumba cya Fred nta gukomanga, nuko arabanza yitegereza Fred umwanya munini. Miriam nawe yari ahari, gusa ari gusenga mu mutima agira ati, Mana mfasha uturishe uburakari bwa data. Gasana yahise abwira Fred ati, ibi ngiye kukubwira ntabwo nzigera nisubiraho mu gihe utarababarira umubyeyi wawe. Mvira mu nzu, uzitekerezeho utari kumwe nanjye. Nta shingiro cyangwa uburenganzira ufite bwo kwihakana umubyeyi wawe bigeze hariya. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.